ngoje kwipimisha bansangamo pressure. None ndibaza se man kuri imyaka yaje nje ugize pressure nzoja kugira 50 ngihumeka ngifite umwuka. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. None nagira ngo nicare mu rugo nkumva integeke nkaryama mu ntebe bukira kananirwa gukorera urugo kirirwa mu rugo ngo mare mbwira umugore wanje satani azasuzugura umuntu bagasanga umuntu yabaye kimuga mu nzu baza bavuga akavuga ngo yagwaye pressure yaguye mu nzu. Bwana sifiwe, Bwana pewe sifa. Ibi Imana irabimpaye kugira ngo wenda hagaturi muri twe wenda hagira ugabana. Oh bega wenda tangaye bukiza ai bana mazira ndangita ai bega wenda tangaye bukiza buza mazira ndangita ai bega wenda tangaye bukiza Mana dushiye bugufi imbere y'amaso yawe. Uri Imana yacu, uri umubyeyi mwiza uzuye impuhwe n'urukundo. Uri Imana nzima, uri Imana yacu, ugira neza kandi uri mwiza kandi uri mwiza kandi uri mwiza kandi uri mwiza Mana. Haleluya, haleluya. Turagushimira kuri Imana yacu. Ese umwanya tugiyemo ntaba ari twe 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 ahubwo izina ryawe rizamuka. Ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rihamishwe. Amazina yacu ashirwe hasi, izina ryawe riganze mu mitima. Ufate mpiri uhindura ubuzima, ugarure urwara ubwegereye umwijima ubugarurire umucyo wawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ese ni Mani meze n'Imana yacu, yoyo nyine ntibasha kutwumva, yo yakoze ibyo twayisabye zose n'ibisigazo bikora. Ese ni Mani meze n'Imana, yoyo nyine ntibasha kutwumva, yo yakoze ibyo twayisabye byose n'ibisigaza bikora. Tuzamure Imana amaboko. Mumeze neza, mumeze neza. Nakiriye mushiki wanje na bofu guturuka muri Amerika, nabishimiye kandi ndabiyegereje. Bampamagaye mu gitondo ngo baraza mu materaniro kubana natwe, none kandi ndabiyegereje. Bwana sifiwe, Bwana pewe sifa. Yiganyereza mugenzi wawe mubwire ngo Yesu ni muzima muri twebwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana imugisha umuvuga butumwa. Ndabiyegereje mwese. Ndashaka kuba sharing akantu gato kaje kambuza amahoro ngo nkabahe gatoya. Bwana sifiwe. Hari indirimbo yaje ngo nyiririmba aba bantu bambaye amakoti na zale
ndabasharinga indirimbo ntago twagasubirimba kuri segonderi indirimbo se barayumva se ariko yaje mu buryo ntatekerezaga narindi bugane ndi mu rugo igihe kimwe ngira akabazo gato ngo mare ngoje kwipimisha bansangamo pressure none kandi ndibaza se man kuri imyaka yaje nje ugize pressure nzoja kugira 50 ngihumeka ngifite umwuka Yesu ashimwe Yesu ahimbazwa noneho nagira ngo nicare mu rugo nkumva integeke nkaryama mu ntebe bukira kananirwa gukorera urugo kirirwa mu rugo ngo mare mbwira umugore wanje satani azasuzugura umuntu bagasanga umuntu yabaye kimuga mu nzu baza bavuga akavuga ngo yagwaye pressure yaguye mu nzu Bwana sifiwe Bwana pewe sifa ibi Imana irabimvaye kugira ngo wenda hagaturi muri twe wenda hagira ugabana sinzi impamvu wenda no message ngo mare mbwira umugore wanje nawe ngati ngiye kwinjira abasengesho ntibabantegeka ngo nkwe bintu by'amasukari nongera amazi nimara ngo inani garuke ngo isukari ngo imanuke ngiye kubireka nibijyo mbireke ninjira amafungo noneho nimba nkirangiri umusore w'imyaka 20 ningahe sinovuga ngo ndishwa na pressure ayo makuru azovugwa he ivyo bitekerezo kena ngize binteye pressure n'ibinyabake je ufite umwana umwe abafite umunani ko bataraye kwitarabahitana ngo umugore arambwira ati je kumiti ndamwe ati tayo njaho ikiba kibe mugani wa gapapa ndakwegereje gapa wegere n'Imana igumbuke Bwana sifiwe ninjira amasengesho umunsi wa mbere ntandya uwa kabiri uwa gatatu abaye ninjoro mu gicuku nga 8 nama numva icuya kirandenze kuva ngo mu mano kirarenga ku mutwe nama mbwira madame ati reka je muri dushe nje koga ngo ngaruke mbwira madame ati ndakize arambwira ati niki kubwiye ndambwira ati numvishe deliverance y'Imana numvishe ko Imana ikize mu gitondo nja kwa muganga barambwira ngo nta pressure wigize nukuri Yesu ashimwe akakabiri madame yigeze kurwara ari umwana muto agira ikibazo cyo mu nda gisanzwe ntagire gute baramuvuza ngo mare igitondo kimwe abwira umuvyeyi wiwe atakana gasuzugura kandi yari umwana muto ibintu bituma ntarya ngiye kureka kurya noneho bifire rimwe na rizima umunsi yinjiye amasengesho y'amafungo yarasose gucyama atangira kurya ibintu byose ndetse n'umwana muto usema ndabwazagira ubwoba azafashwa no gusenga ndetse n'umwana muto uve sengima ndabwa sila for dimanche ai azafashwa no Zamura amaboko yawe ubwo azava abagura kuse ndetse na muto uzi usenima ntabwo azagira ubwoba mana weya surabakane ndetse n'umwana muto
ukwaho tuzaho uko gusenga kwacu kugera ku Mana ndetse ntitwibagirwe ukwaho tuzaho hose ayi uko gusenga kwacu kugera ku Mana ndetse ntitwibagirwe ukwaho kugera ndetse n'umwana muto uzi nazakirana zakiro ibyo byakire ariko kuri ku ijambo ry'Imana kandi ndetse n'umwana uzi ntabwo aza uva Imana yawe uyu mugoroba ushyira ubwoba ndetse ntitwibagirwa yuko uko gusenga abadeperi baravuze ngo ntasengesho ry'umunyagara ribaho gusa rifa kuba ryafashe titre y'isengesho ryafashe iyo verbe y'isengesho ndetse aho woja maombi wo uri mu wawe wo uri mu kanisa yuko kugera ku Mana kandi nitwibagirwe zatuza akanwa yuko tujahose yuko gusenga kugera ku Mana komera amashyi Yesu haleluya ariko yewe mbegu kunagira gusa mazina na mbegu kunagira haleluya haleluya gusa mazina na Bega wenda tangaye mukiza Musa mazina na vita Bega wenda tangaye mukiza
mazina namwita mbega wera tangaye mukiza uza mazina namwita mbega wera tangaye mukiza uza mazina namwita mbega wera tangaye mukiza uza mazina namwita mbega wera tangaye mukiza abantu babonye neza y'Imana tuzamura Imana amaboko. Marcela frère. Nibyo. Salari fadi barafondi. Mazina namwita. Ai mbega we. tangaye mukiza mazina namwita Ai mbega we. kunagira neza mazina Mbega we. kunagira neza
yo mu ijuru hasila fajivala mwe odime la katide la kakesh jamais c'est la faridre de bare croyez-moi la forme du gros Hallelujah. Zamramo kuvuga ngo Zamura umwami Cyubahiro Simana yawe Haleluya Amen.
uzawicisha bugufi ariko Imana kuri mwihimbazwe kandi turagukunda cyane yemwe bakumbobera mugenzi wawe mubwire ngo Imana iguha umugisha ko wakunze Yesu Imana iguha umugisha ko wakunze Yesu ko wemeye urukundo rwa Yesu nawe ukamukunda haleluya rabe shakata shakakaka zina ryawe rihimbazwe raba shakakaka oh haleluya shimwe Yesu haleluya himbazwe mwami w'abami kwiri cyubahiro nidukomeye nawe isi no mu ijuru nidukwiye cyubahiro nawe nidukwiye guhimbazwa nawe nidutunganye nawe izina ry'u
Assilare